barakwitiranya nubwo dusangira nabo. Nge nitwa Hirwa MSN Certe, nkaba niga multimedia hano muri IPRC Kigali. Nge kuva na kera gukora ibintu bya video production byari inzozi zanjye. Nize construction maze kurangiza amashuri yanjye, nafashe umwanya wo gutekereza ikintu nakora, biba ngombwa ko nshakisha uburyo na kwiga video production. Ntangira kugerageza kubikora, nkora amavideo amwe n'amwe, amafilme. Nyuma yaho gatoya nabonye bourse nza kwiga muri IPRC Kigali. Noneho ngezemo nari ngiye kwiga civil engineering, ndayiga nk'ukwezi kumwe n'igice, maze menye amakuru yuko bishoboka ko nahindura nkajya muri multimedia. Nahise mpindura ako kanya, niga ibyo nakundaga nyine. Kuri njyewe inzozi zabaye impamo rero. Ibyo nakoraga ntazi iyo bigana, ubu ngubu ndabikora neza cyane, nzi iyo biva n'iyo bijya. Nize teori ibintu byinshi, kweditinga, nize gushutinga ibyo nakwita nka sinematography, niga ibintu byinshi, ama visual effect, ama graphic design, ndetse na n'ibindi ntari niteguye ko bibamo. Nabyo byaranshimishije, nka TV production, script writing. Ubu mfite icyizere ko nzaba umuntu ukomeye ejo hazaza, kandi nkazagera ku nzozi zanjye narose kuva kera.